gambiri mateka ya turu di rwanda yasorejwe ku musozi wa horo kategori kuri mu kigali ahazwi nka norvegi bwa mbere mu nce zirindwi akeneye turu di rwanda umunyeteri ya yobimitikeli ukina terengano yabyutse yambaye umwenda w'umuhondo isiganwa ryagutse kuri kigali komvesheni senta gusa ariko ritangizwa neza rigeze mu gashyatsi abakinyi benshi bashatse kugenda ariko bakajya bagarurwa mbere yo kuzamuka umusozi wo mu rukomo barindwi bagiye barimo perora wa bnb watwe ibihumbu bitatu bya grand tour bibiri bya tour de france na kimwe cya jiro na alexis mose atwaye etape y' na cumi na gatanu atine tony mati na chris from harimo kandi norman vartra wa serai startup nation van engren edne wa bake ed rodan artiz wa medeline alessandro bisorti wa ndroni jokatori na toges renat wa taritereto bageze igicumbi basiga piloto umunota n'amasegundi atatu pierr ula yahise agenda mu kimanuka ubwo arabora kilometere ijana ku isiganwa risoze bakasebase baguruka ikigali ubwo binjiye mu muhanda wa kigali rubavu arasiga abamukurikiye amasegonda mirongo itanu n'abiri na peroto akayisiga ibintu n'amasegonda makumyabiri n'atanu ikiyometero cya mirongo irindwi na gatatu arasiga peroto mirongo itatu n'amasegonda icyenda aho yanyuze imvura yabaye nyinshi abamukurikiye irabakerereza byatangiye gukomera tujya i ntabwo bashakaga ko bureka ugenda ku buryo twageze mu musozi wa rukoma dusa naho turi kumwe ariko haza kugenda abakinnyi bakeya baza kugenda babajira iminota yabo ariko bagira bageze hejuru arukoma bongera ibihe ku buryo twaje guhura n'imvura isa naho idufatira ahantu habi mu makorosi baragabanya noneho baba niba imbere baba bari bamaze kuhanyura tugira nyirangarama bari gusiga mirindwi ubu kuri nyirangarama arasiga abamukurikiye umunota n'amasegonda mirongo itatu n'umunani mu gihe perotiyo igeze ku minota itandatu n'amasegonda makumyabiri n'arindwi gusa uyu yasigwaga ku rutonde rusange niyo metikeri iminota cumi n'ibiri n'amasego na mirongo itanu mu by'ukuri nta kibazo ateje ku bambaye umuhondo ku kirometo cy'ijana na cumi na kane ubu arasiga wamukurikiye batandatu umunota umwe n'amasego mirongo ine n'atanu agasiga iminota irindwi peroto irimo iyobometikeli aha niho bamwe mu bari bamukurikiye batangiye gusigara nawe imvura yahuye nayo atambika shyorongi yewe anayimanuka bamanuka shyorongi ariksiviya mozi yamukurikiye vani engireni aragorwa bisoruti na teogeresi barakurikira perora arahumijwa n'insinzi viya moze wabaye wa kabiri bavinyagatare yatangiye kuzamuka oruveje perora ayigeze hagati inyuma yabo na sinapisoriti ntibarakura perora watsindiye ku musozi wa rupe duweze muri turu de france bibiri na cumi na rimwe yabaye wa mbere utsindiye mu mateka kuri mu kigali abaye umukinnyi wa mirongo itandatu na gatatu utwaye igihembo cy'umunsi muri turu di rwanda ku myaka mirongo itatu n'ine n'iminsi magana abiri na cumi perora niwe mukinnyi wa kabiri ukuze mu mateka ya turu di rwanda kuva bibiri n'icyenda Utwe giyimbo cyumunsi Derek akurikiye umubiri gi Smith gi 1989 ni imisivagane ya miriyo cyane 3 2011 atwari giyimbo cyumunsi Difficile euh avec un parcours dur des conditions changeantes la pluie euh l'altitude on était monté rwugoyi ibihe byahindukaga imvura izuba utumburuke rwugoye ariko byose n'abishyize mu mutwe genda kare preschimbaraga zose J'ai en fait et... arrêté à... au pied de cette dernière montée avec assez d'avance et voilà, le, le scénario était, était parfait et j'ai réussi à, à l'emporter. Oui, euh, moi j'ai eu deux jours difficiles, la deuxième, troisième étape avec l'altitude. Euh, voilà, j'ai eu un peu le mal des montagnes avec les mal de tête et les étourdissements. Et et alors,

ubwe ku banyarwanda bagitaka imyitozo twaje tugeze ahantu urubeje niba ubonye ko habereye intambara navuga ko bitari byoroshye ku banyarwanda bitewe n'uko navuga ko tutari duherutse amasiganwa mbere y'uko tuza mu ituridiyo rwanda ariko twagerageje ko twari dushoboye kandi namwe mwabonye amakipe akomeye ko ariyo atsinze ino siteji rero niba nta kintu twakivebaho ndetse turacyakomeje guhatana paka ku munsi wa nyuma muhatunira umwenda w'umuhondo iyo metikeri uri wambaye umuhondo yaguye muri kirongi rodriguez kirisiyan ukinira tm tutari direkiti neji yarushaga amasegonda abiri aranduruka uyu yasoje ari uwa gatanu ahita yambara umwenda w'umuhondo uyu yabaye umukinnyi ukomoka muri esipanye wa mbere wambaye umwenda w'umuhondo turu di rwanda makumyabiri makumyabiri na rimwe ishobora kwinjira mu mateka kuko ubu iragwa miswi na bibiri na cumi na kabiri na bibiri na cumi na gatatu aho abakinnyi bane bambaye umwenda w'umuhondo ubu sanchez yawambaye ku munsi wa mbere wumva awambara ku wa kabiri rodriguez arawambaye eyob yawe ukuyemo benibi hoteli ya armbuwaro na perola ni ekipi nzira y'irushanwa imaze kugira abakinnyi babiri imaze gutwara ibihembo by'umunsi ikipe y'amateka muri mituludi rwanda yagize abakinnyi batwa ibihembo by'umunsi byinshi ni timu tepo wani sinufi bibiri na cumi na rimwe aho abakinnyi bane batwa ibihembo by'umunsi gusa hagati harimo andi amakipe nk'imitini kobeka yagize abakinnyi batatu batwe ibihembo by'umunsi mu mwaka wa kumyabitabiri n'umwaka wa kuri rwanda kuri uwo gatandatu kuva saa tanu n'igice urebye byiza ari ntusi arafungura umuhanda naho christian rodriguez ahaguruka ari uwa nyuma saa sita na mirongo itatu n'irindwi uyu agomba kwitondera resitire paul jonatan uwatwereka igihembo kuri makumyabiri makumyabiri ni uwa gatatu ku rutonde rusange aho christian amurushaho amasegonda cumi na tatu gusa ubu kuva christian rodriguez wa mbere na xivien mpuzi wa cumi harimo intera y'umunota ku banyarwanda mose erike uri gukina tor dyi rwanda ya mbere niwe uri imbere ku mwanya w mybke harasigwa iminota icyenda n'amaseguri na on5 m8ani erike wa benediction arasigwa iminota cumi n'itatu anganya na nsinyiimana jean bosco